Nk'uko perezida wayo yabitangarije igihe ku munsi w'ejo, nk'uko twanabivuze, Rayon Sport bambwiye bati amategeko ari clair, areruye, aratomoye, ntacyo kubaza, nta n'icyo gusaba kindi. Ikipe niterwe mpaga, duhabwe ibyacu, ibyanyu bihereyeyo mwita ibyanyu, tuyitere bitatu bya mpaga, izaza gukinira retour i Kigali. Ndavuga ni naho mu gihe ahagaze Rayon Sport. Ati cyane, ati n'ubundi abanyamategeko bacu basomye itegeko, baduhamiriza ko rwose ikipe ya Mukura yakabaye iterwa mpaga. Nawe byagenze gute rero muri federasiyo? Ikibazo kimaze kuba muri federasiyo, habaye ibintu bitatu. Ibintu bitatu byabaye: icya mbere ni ukubanza kureba abo bireba kugira ngo babikorere icyo bita raporo. Icyo bita raporo saba rero noneho ko bagiye, ndamenya bagiye he? Komeza, komeza, komeza. Komeza riga, komeza, kuko ndakwambura ijambo mu kanya uvuye uri mu bari. Aba ariyo muri icyabaye, barabwiye ati hari ibintu bitatu mugomba gukurikiza. Dukeneye raporo y'abasifuzi. Ni ukuvuga ngo komiseri n'abandi basifuzi, ntabwo ari komiseri w'umukino gusa, bemeranya kuri iyo raporo y'icyabaye. Bakoze raporo, bayishyikirije federasiyo. Abantu ba kabiri babwiwe ni Mukura. Baravuze ati Mukura, niba ari mwe mwagombaga kwakira umukino, umukino ukaba utabaye ku mpamvu nyine z'umuriro wabuze cyangwa se udahagije, umuriro udahagije, mugomba gutanga raporo y'icyateye ibyo, cyangwa se ibisobanuro. Si na raporo, ubu ni ibisobanuro. Mugomba kwandika ibaruwa y'ibisobanuro yatumye nk'abantu bakiriye umukino, tubanze tubyemeranye, bakiriye umukino, mugaragaza ni iki cyabaye cyatumye umukino utaba uko byagombaga kugenda. Baranayibwira ngo ariko ntabwo ibisobanuro byanyu bihagije, hari abantu bakora mu bijyanye n'ikibazo mwagize, ubwo ni iby'amashanyarazi ko nicyo cyabaye, nabo muze gushyiraho noneho raporo bo bakoze n'abantu bazi ibyo bintu nyine babibamo. Inzobere nyine muri icyo Inzobere. kibazo. Mukura yanditse ibaruwa. Iyo baruwa yanditse yashyizemo ibisobanuro. Ibisobanuro bivuga biti twagize ikibazo iki n'iki giturutse aha n'aha. Hanyuma batacingaho raporo yasinyweho n'abantu batandukanye, harimo byihariye abantu tugiye kubabwira. Abo bantu bose ni abantu bafite aho bahuriye 100% na case. Na case. Aba bantu barimo aba bakurikira, ndagira ngo abantu babimenye kugira ngo bamenye sasa going forward. Harimo umugabo witwa Rukundo Jean d'Amour, akaba ari umukozi wa Minisiteri ya Siporo ukorera i Huye. Ibyo ngiye kuvuga muri raporo yarabisinye, arabyemeza ko aribyo byabaye. Hari uwitwa Nsengiyumva Musa, ni electrician, ashinzwe amashanyarazi mu karere ka Huye, ni umukozi w'akarere ushinzwe ibijyanye n'amashanyarazi. Hari umugabo witwa Mushinzimana Jean Capistran, niba ndisomye neza, Jean de Capistran, ni Huye hub manager. Ni ukuvuga ngo ni umukozi wa REG ushinzwe hariya habera umukino nyine, hariya kuri iriya hub, kuri stade, n'ushinzwe stade, ushinzwe Kibombo wa ni Kibombo stade ya Huye. wa stade, n'ushinzwe ibijyanye Kibombo wa stade. n'amashanyarazi. Niwe REG yabwiye ati genda iriya stade niwe tuyihaye, ujye wita ku bijyanye n'amashanyarazi yaho. Hari umugabo witwa Kayibanda Omari, ni Huye branch manager, ni umukozi wa REG ushinzwe amashanyarazi hariya muri Huye, niwe uyobora branche ya Huye. Hari n'umugabo witwa Nzamutumagadi, ni Huye technician supervisor wa REG. Ni umutekinisiye ushinzwe ndetse n'ibijyanye Kugenzura abandi. n'ubugenzuzi hariya i Huye muri REG. Aba bagabo bose uko mbavuze bahuriye ku kintu cy'uko abagabo batanu icyabaye haba icyo bita court-circuit, ko urebye ku gice cya stade ya Huye ngo ahagana kuri hoteli Galileo niyo habaye court-circuit. Banagaragaza ko bayibonye mu masaha akuze, ko ari ikintu utapfa gukontorora. Iyo raporo barayitanga, bayishyikiriza federasiyo. Ubwo ni Mukura yayizanye yigeretse kuri ya baruwa y'ibisobanuro bayisabye. Ibyo birahagera. Ikigomba kuba ni iki? Komisiyo ishinzwe imisifurire ngo mu gihe kidatinze, nk'uko federasiyo yabivuze ku munsi w'ejo, igomba guterana ikareba amategeko avuga iki. Ubwo ni komisiyo ahubwo ya compétition. Ya competition. Ntabwo ari imisifurire, ntabwo ari imisifurire. Oh, sorry. Komisiyo y'amarushanwa. Kubivuga komisiyo ya compétition, not ya Imisifurire niba yaratanze raporo. Raporo. Komisiyo ya compétition nibyo. Imwe iyoborwa na Nsinzi. Yes. Amani. Iricara ngo yemerewe kwifashisha umunyamategeko wa federasiyo Jules, akabagira inama mu gusobanura itegeko. Wumva ikiziramo. Interpretation. Ni ukuza kubafasha mu gice cy'amategeko, kuko icyo bagiye kwapurika cyangwa gufatiraho umwanzuro ni itegeko. Bemerewe kumwitabaza, akaza akaba ari kumwe nabo, bakareba case, barangiza kuyihereza icyerekezo. Icya mbere kigoye hano ngo ni ukubanza kubyidentifiya, kuvuga: ese ni cas de force majeure, ni ikintu cyabaye ariko Mukura itashoboraga gukontorora, cyashoboraga kwirindwa? Icyo ni cyo cya mbere. Cyangwa se ibi byabaye ni uburangare bwa Mukura, ni ibintu urebye yashoboraga kuba yakozeho ntiyabikoraho? Babanze bidentifiye ikintu, bagihe izina rikwiye, hanyuma barebe mu itegeko. Tumaze kuidentifiya, tugikarashije, tuvuze ngo ni iki, tukise izina rikwiye twemeranyaho, itegeko rivuga iki? Itegeko bazarireba, hanyuma ngo bakurikize icyo itegeko rivuga. Iyo komisiyo rero ya compétition izafata umwanzuro, iwandike, hanyuma iwuhereze ubunyamabanga cyangwa se sekretariya ya federasiyo. Ubwo ni kwa SG Kamarade. Bazamushyikiriza iyo raporo vuba cyane. Bigomba guhita bikorwa ku munsi nyirizina bakimara kuyemeza, bayimuhe. Iyo bayimuhaye, ntabwo ibyemezo babifata nkabo ngo birangirire aho. Ubunyamabanga bwa federasiyo iyo butanyuzwe n'iyo myanzuro, bemerewe kongera gutumizaho ya komisiyo, bakadisikita, bakababwira ati: "Iki ngiki kimeze gute? Iki ngiki kuki mwagisobanuye gutya? Iki ngiki gishingiye kuki?" Cyangwa se bikaba bihura, byahura agahita ashyiraho umukono, bigahita bisohoka, bikaba aribyo byubahirizwa. Ibyo ni amayira bicamo zandani. Ntabwo usigaranye iminota mike rega kugira ngo tujye no mu bindi. Zandani ziravuga ko raporo y'abasifuzi, ko abantu bari begereye abasifuzi, abasifuzi bababwiye ko ubundi Mukura yakabaye iterwa mpaga, ko ibyabaye byo kuba hatagaragaye ibijyanye n'urumuri ruhagije ari ikosa ryayo, ntiyagombaga kwakira umukino. Abantu bagatekereza ko ibyo bintu ari amakosa Mukura yakoze, ahari byarashoboraga kwirinda. Raporo yaje y'aba bantu nagarutseho bo muri za REG n'umukozi wa minisiteri n'abasupervisor ba REG, yazanyemo ikintu kivuga ngo ibi bintu byo kuba ari court-circuit, ntawe uzi igihe byabereye, kuko natwe twatangiye kubyitaho hafi saa 12 z'umugoroba, none tubonye hafi mu ma saa 5, saa 6 z'ijoro aho ikibazo kiri. Bivuga ngo who knows icyabaye? Ese ni inkuba yakubise amashanyarazi? Ese ni insinga zakoranyeho wenda bisanzwe? Ese ni insinga zari zishaje? Ese ni umuriro wabaye mwinshi mu mashanyarazi bituma haba circuit, wenda kwa kundi urusinga ruba rudafite wenda capacité yo kwakira nk'umuriro? Urabizi ko insinga zigira amavolts zakira. Niyo mpamvu agasinga gato udashobora kukanyuzamo umuriro, wenda waza gucanira nk'ikijenereta. Niyo mpamvu utacaginga telefone kuri high voltage cyangwa Yego. Ese haba hari umuriro Ntabwo amasinga mwinshi ari ubushobozi. waba waragiye nko mu nsinga ukazitwika? None ikibazo kikaba ngo byabaye ryari? Ese Mukura ari kumenya ryari? Ese ko Mukura ayo matara yayacanye mbere y'umukino, ikibazo kikagaragara ubwo bigitangira, match itaratangira, kuko byagaragaye mbere yuko na match itangira, si ikintu bigaragara yuko wenda cyaba cyarayigwiririye, bikaba byakwitwa icyo cyitwa cas de force majeure, ikintu cyabaye ariko ndafiteho contrôle? Cyangwa se wenda kuki Mukura itari yakoze ese igerageze irebe ko iyo wenda Abandi. babigerageze Cyane. kugira ngo baze kubona court-circuit hakiri kare, bavuge bati harimo agacircuit katuma amatara Ese ataka. nta burangare bwa Mukura? Iyo niyo ngingo ya kabiri burimo. Ubwo ni ukwidentifiya ikintu kikitwa izina rikwiye. Ese iyo bikora mbere, wenda bikagaragara, ntihashakwaga ibisubizo? Hari izo débats ngo zihari, amaraporo, abagabo bambaye amashati ya Made in Rwanda, abandi bambaye amashati n'amakoti y'imikara barimo barakata kuri federasiyo. Abagabo bari muri jardin, imitwe yashyushye, barishima mu mpara. Abagabo barimo baravuga bati: "Turafata uwuhe mwanzuro ko ibi bintu bikomeye, ibintu byabaye ibindi bindi?" Escalier za hariya zizamuka zikata hariya kuri ofisi ya SG no kwa perezida zirimo ziranyuranyuranamo, hibazwa ngo icyemezo turi bufate kiraza kuba iki? Icyitezwe ngiye kubabwira, so far birimo biravugwa ko amahirwe menshi ishobora kubarwa nka cas de force majeure, bashingiye kuri raporo y'abantu muri za REG no muri minisiteri. Kuko court-circuit Uyu munwa wanjye ntabwo ndi buwumbure ngo ngire icyo mvuga. Amahirwe menshi. Court-circuit, nta wahita ahamya ko court-circuit ari cas de force majeure. Buriya kumenya ibintu bya cas de force majeure biragoye. Njye ndavuga za ndani. Ntabwo bigoye. Uretse gato mubwire. Niwe bigoye, ariko niwe bigoye, ntabwo bigoye. Uretse gato. Oya, niwe gusa. None se Cas de force majeure kubimenya ntabwo bigoye. Reka nkubaze ikibazo kimwe. Ni ibintu bisobanutse. Reka. Ugende wegera abanyamategeko, Reka da. wabaza uti: "Cas de force majeure ni igihe byagenze gutya," bazabikubwira. Ntabwo bigeze bashyiraho ibintu Iriya minota biri muri 45. cas de force majeure. Uretse gato ibe. Urabizi ko wenda ukavuga ati ni ibintu 5. Oya, hari ibizwi. Sibyo? Hari ibizi, Uretse gato. ariko hari n'ibitazi. Ariko uretse gato, kuki muri kurengagiza ukuri muzi? Iyo match ibaye hakagwa imvura nyinshi, stade ikaba idashobora gukomeza gukinirwaho, kuzura amazi, match Ferwafa igahita itangaza ko izasubirwamo, ikatangaza muri uwo mugoroba ko izasubirwamo ejo isaha nk'iyo, icyo nicyo cyitwa force majeure. Byidentifiye, biba byoroshye aho ngaho. Cyitwa force majeure, sibyo? Imvura bayibonye. Uretse gato, iki kintu cyo guhagarika match, umusifuzi agahagarika match nibura hashize iminota 45 ikibazo cy'umuriro gihari, impamvu kigoye kucyita force majeure ni uko harimo akagobeko, ingingo ivuga ngo ategereza iminota 45 bareba ku icyo kibazo cyisubiramo. Uzi icyo bisobanuye? Hari akabazo k'amashanyarazi kaba, ukagakemura, match ikaba ihagaze igakomeza. Niyo mpamvu hari iyo minota 45, ni hafi isaha yose, sibyo? Iyo minota nicyo nyine imaze. Niba ari ikibazo wakemura, amazuta irashize, ugiye kongeramo indi, sibyo? Ni urusinga rucitse, ahari umutekinisiye yaruteranye, urabyumva? Niyo mpamvu iyo minota 45 irimo. Ikibazo ahubwo kigoye kumenya ni ukuvuga ngo ko nta muntu wamenya niba byarabaye mu masaha ya match. Match irakinirwa ku matara, ikorerwa test. Ese Mukura yaratesitinze? Ese Mukura ko iri kuburana kugira ngo idaterwa mpaga, iramutse itaratesitinze, ninde wayishinja ko itatesitinze? Akarere ka Huye na Mukura ni umwe, ni ekipe y'akarere, nabo batekinisiye bose ni abantu bakorera i Huye, sibyo? Bose ntibashaka ko Mukura iterwa mpaga. Ninde muntu urahagarara ngo abashinje ko batakoze test? Icyo bavuga cy'uko wenda habaye circuit mu masaha ya match, abavuguruza ninde? Niyo mpamvu ikintu cyoroshye kuruta ibindi kandi kiri genuine kurusha ibindi ni ukwitabaza itegeko, icyo rivuga intégralement. Ariko rifite point B yitwa cas de force majeure. Igikomeye ni ukuyidentifiya ni cas de force majeure Ni icyo cyangwa se kintu, ni niho icyo kintu rushingiye. Lorenzo, Itegeko ryo twe riroroshye. ntabwo turi guca urubanza, twagaragaje No, ni ukureba uko bimeze. Itegeko twebwe turisome, si ubundi iyo cas de force majeure muvuga mu itegeko iri, umva, cas de force majeure muvuga mu Cas de itegeko. force majeure nta nubwo ikora kuri Mukura gusa, by the way. Ni igihe stade Cas de force majeure ntabwo ireba Mukura. Ndumva turi kuyobya abantu. Force Ntabwo majeure ireba ivugwa muri Mukura. iri tegeko, umva uko ivuga, iravuga ngo habaho irengayobora mu gihe ekipe yakiriye umukino. Atariyo yatanze stade, yahatirijwe gukiniraho ku yindi stade. Niho hazamo wenda finali igikombe cy'Amahoro, ari nka federasiyo cyangwa minisiteri yatanze stade mu buryo butunguranye, donc ekipe yo mu rugo atariyo yakiriye match nko kuri terrain. Turabyumvikana? Iyo force majeure yo kuvuga ngo court-circuit ngo yabaye sangahe, iyo ntabwo ari force majeure irimo. Munyereke iryo tegeko. Munyereke iryo Na cas de force majeure. Reka tureke kuba judgmental, nanjye Ntabwo ari kuba Ntabwo ari judgmental. Itegeko twarisomye hano, munyereke iyo ngingo. Reka nkubaze ikibazo. Ntabwo amakipe ategekwa kuba afite ambulance ku kibuga? Ni itegeko. Nta masaha bigenwa yuko Ambulance iba yahageze. ku kibuga? Guca abana. Ambulance iri kuva ku bitaro igakora accident mu nzira ntigere ku kibuga, iyo kipe wayitera mpaga uvuga ko nta ambulance? Wayitera mpaga. Wayitera mpaga. Wayitera mpaga ahubwo. Ntabwo mpaga. wayitera mpaga. Wayitera mpaga kuko iba yabuze ambulance, no matter izo accident urimo kuvuga. Oya, wibeshya abantu. Oya, ahubwo ni urubeshya, ni Ambulance urubeshya. yayihamagaye, mfite ibizibiti, yayihamagaye, yakoze accident. Ushaka indi, ugomba kuyihamagara. Ugomba gushaka indi. Uyihamagara hakiri kare. Icyo kibazo wagikemura, icyo kibazo wagikemura, icyo kibazo wagikemura. Hari imwe mu karere. Oya. Hari imwe. Hari imwe. Reka, niwe urimo kuyobya abantu. Hari imwe. Oya, subiza. Iyo ngingo tuyisoze, niwe urimo kuyobya abantu, ntabwo twayiganira. Iyo ambulance ibuze, Tujyana abantu no matter what, ntabyo kugeza abantu gakeya. Iyo ambulance ibuze, Kubaza ngo ari no matter what babaye bayiteye. Oya, duhe case study. Duhe case study. Rose, ambulance ni imwe mu gihugu, ambulance ni imwe mu gihugu. Nuri kuyobya Tugende abantu. gake, tugende gake. Reka ni urugero. Iyi case ya Rayon Sport na Ferwafa na Mukura tuyifungire aha ngaha, dutegereze abo ngabo bafite ibyemezo. Oya, ntabwo ari ukunigana ijambo. Mwavuze impamvu ari Dufite izindi gahunda tugomba oya. Ese ko ndatuma twe tuvuga ibyaha? Muravuze Iyi ngo tuyobeshe case, iyi case ya Mukura, Tuyobeje abantu, utumye iyi case ya Mukura, iyi case ya Mukura na Ferwafa na Rayon tuyisoreze aha ngaha. Ubuze ambulance ntiboneke ku kibuga. Tuyisoreze aha ngaha, tuyisoreze aha ngaha. No, tuyisoreze aha ngaha, turindire icyemezo kizafatwa na Ferwafa, niwe babifite mu bubasha. Ntabwo ugiye gufata umwanzuro. Ndagufasha. Uruhande dufite.